Nshuti mukunzi w'agakiza akadomo orge ni kiganiro ubutumwa bukiza gica ku gakiza TV amahoro y'Imana abane nawe. Uri kumwe na Pastor Ndizera muri iki kiganiro nk'uko umenyereye. Nagira ngo dusenge hanyuma twumve icyo Imana ishaka kuvugana natwe. Data mu izina rya Yesu hira ijambo ryawe umutima yabagiye kuryumva. Duhe ibihe byiza duhembure mu buryo bwose. Mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Nongeye kuguha ikaze mu kiganiro ubutumwa bukiza kinyura ku gakiza TV n'agakiza akadomo org. Wahisemo neza kudukurikira kandi Imana iraduhana umugisha. Nagira ngo uyu munsi tuganire ku bijyanye n'insanganyamatsiko itavugwaho rumwe, abantu benshi bayikomerekeyemo, abantu benshi bayivugaho ibintu bitandukanye. Ariko kuba harabayikoresheje nabi bigatuma abantu bayifata uko batagombye kuyifata ntibivuze ko Bibiliya itabivuga. Iyo ni iyihe ni ingingo ivuga imigisha n'imivumo. Mu by'ukuri murabizi ko amatorero menshi akunda kuvuga kuri karande, imivumo, imikasiro, inyatsi n'ibindi byinshi. Turaza kubirebera hamwe. Ariko icyo nashaka kuvuga nuko hari n'andi matorero nayo adashaka kubivugaho na buhoro. Kandi baguha ibyanditswe bakakubwira ko iyo umuntu ari muri Kristo Yesu abari shari mwigisha nta muvumo abagifite. Ndemeranywa nawe ni byiza, ariko muri Kristo Yesu koko abantu bose barimo. Umuntu ari bageze ku kigero cy'ubukure bw'ubukristo kugeza ubwo atafatwa n'umuvumo uva mu gisekuru. Mu by'ukuri ngewe mbaye hagati navuga ngo ni byiza ko umuntu agira agakiza kuzuye kageze mu bice byose. Iyo ubwiye abantu gukizwa gusa bakakira Kristo mwami n'umukiza, ntubabwire uko batandukana n'imbaraga mbi zavuye mu gisekuru. Ejo uzabona abakobwa batwara inda zidateganyijwe, uzabona abantu wakeka ko bakuze mu gakiza bagwa mu bintu batari bazi ko bishoboka, ukibaza uyu muntu ko amaze imyaka 20 mu rusengero gutaga ifite umujinya nk'uwafite, ni gute asambana, ni gute. Turaza kubirebera hamwe icyo Bibiliya bivugaho. Icya mbere, igihe Imana yarema Adamu yavuze umugisha ivuga no muvumo. Ni ukuvuga ko ibyo yaremye byose yabonye ari byiza, Imana ibiha umugisha. Ariko nanone ishiraho imbago umuntu atagomba kurenga kugira ngo atazahava afatwa n'umuvumo. Nagira ngo mbabwire ko kubaha Imana bizana umugisha, ariko kuyigomera, kukiranirwa nabyo bizana umuvumo. Hanyuma Imana yagiye ivuga ku mugisha uzakomezanya n'ibisekuru, ariko nanone ikavuga n'umuvumo nawe uzakomezanya n'ibisekuru mu gihe baramutse batubasha Imana. Nagira ngo mbabwire ko ikindi impamvu umuvumo ushobora gukurikira igisekuru ni impamvu y'ibiba n'isarura. Imbuto yose umuntu abibye aba azayisarura uko biri kose. Kandi wibuke ko biba akabuto kamwe k'ikigori agatete kamwe kikazaheka bitatu bikiyongera bikaba byinshi. Ibiba n'isarura nta hantu warikwepera ribaho, niyo mpamvu haba uruhererekane rw'ibisekuru. Hanyuma Yesu akwiye kutubohora ku muvumo wose ukomoka mu bisekuru, akatubohora tukabaho ubuzima bubohotse bugiriwe neza n'Imana. Iyo umuntu ari muri Kristo Yesu nta muvumo wose aba agifite. Nagira ngo turebere hamwe inkomoko ishobora kuba y'imivumo y'uruherere ngo se ibikurikira imiryango. Kuva 20 umurongo wa gatatu, iyo hari imana z'ibinyoma izo tuzi zikogwa n'abantu, hanyuma abantu bakazikubita imbere bakazisenga, biba bizagira ingaruka zitari nziza. Ibyo biba bizazana umuvumo mu bisekuru mu gihe kirekire. Ntaravuga ku cya kabiri, nuko ibi bijyanye no kuramya kose kutari mu buryo bw'ubumana, kuramya ibindi bintu bitari Imana. Nawe ushobora kuba kumva kuri Imana, icyubahiro ufite, umutungo ufite, uriwe, nawe ushobora kubiramya. Hari abantu benshi badasenga ibigirwamana nk'ibyo tubona mu bihugu bimwe byo muri Aziya, ahubwo abantu basenga ibindi,
ibindi bitari Imana, akaramya icyubahiro cye, akaramya amashuri ye, akaramya umutungo afite, akaramya umuryango avukamo, mu by'ukuri akaba ataramya Imana ahubwo we yiramye. Ibi nabyo Imana irabifuhira. Hanyuma icya kabiri gituma Imana ibabara ni ugusenga ibishushanyo. Gusenga ibishushanyo gutegeka kwa kabiri 27 umurongo wa 15 haravuga ngo nihagira umuntu urema igishushanyo kibajwe cyangwa kiyagijwe ikizira Uwiteka yanga urunuka kiremwa n'umuhanga wabyo akagishinga rwihishwa avumwe abantu bose barasubiza bati amen. Ibi nabyo ni inkomoko y'umuvumo kandi ukomeye. Igihe cyose hari ugusenga ibishushanyo, abantu bakarema igishushanyo bakakimanika ku muhanda cyangwa se ahandi hantu, abantu bakakiramya bakagisenga, bishobora kuba inkomoko y'umuvumo kandi ukomeye. Ikindi gishobora kuba inkomoko y'umuvumo ukurikira ni ugusuzugura ababyeyi. Gusuzugura ababyeyi isomye kuva 20 havuga ngo wabaye so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu. Mu mategeko 10 kubaha ababyeyi n'iryo tegeko ririho isezerano. Ni ukuvuga ngo iyo urisuzuguye gukenyuka birashoboka. Kuko umubyeyi iyo yiherereye akarira kandi bikaba koko bihuje n'amakosa wakoze. Ashobora kukuvuma nta kosa wakoze kuko mutahuje imyumvire gusa. Ariko iyo wamukoreye amakosa akababara akakuvuma bishobora kukugiraho ingaruka zo gukenyuka. Cyane ko umubyeyi ni umufatanyabikorwa n'Imana mu kurema umuntu. Niyo mpamvu iri tegeko Imana yarishizeho kandi iriho isezerano. Niryo tegeko ryonyine rifite isezerano. Iyo usomye Bibiliya ikomeza ivuga ngo ijisho ry'useka se akanga kumvira nyina rizanogogwa n'ibikona byo mu bikombe kandi ibyana by'ibisiga bizarimira. Ibi ni bigaragaza ko gusuzugura ababyeyi bitazana umugisha habe na muke. Iyo habayeho kwigomeka gusuzugura bizazana ingaruka kandi z'igihe kirekire. Hanyuma ikindi ni ukwitura inabi. Imigani 17 umurongo wa 13 haravuga ngo uwitura ibyiza bibi ntabwo ibibi bizava mu rugogwe. Ibi ni inkomoko y'umuvumo. Hanyuma ikindi gishobora kuzana umuvumo byihuse ni ukurenganya abatagira kivurira, ukarenganya abakene, abantu batishoboye. Iyo urenganije abo bantu Imana birayibabaza. Bibiliya iravuga mu migani 28 haravuga ngo uha abakene ntazakena ariko ubirengagiza azahaga imivumo myinshi. Uha abakene ntazakena ariko ubirengagiza azahaga imivumo myinshi. Hari ubwo abantu bishimira ko bakize, bateye imbere, bageze ku bintu byinshi byiza ariko akaba agoswe n'abakene uhereye ku muryango wabo n'abandi bantu. Ubundi gukira kwiza ni ugusangira. Uramutse Imana yaraguhaye umugisha ugasangira n'abandi byaba ari byiza kurutaho. Ariko igihe cyose wumva wajya wenyine, igihe cyose wumva bitari udakwiye gusangira n'abandi, utekereze ko imivumo izakuzaho. Ubutunzi bwose bw'isi bufitwe n'abantu batageze ku 100 mu maboko. Kandi abantu bose bashoboye gusaranganya. Imana yaduhaye ibihagije dushoboye kubisaranganya. Umuntu wese yabaho neza. Ariko birababaje ko abantu babyikubira ku kigero hari abantu badashobora kubona ifunguro ry'umunsi, ahubwo niyo twabahaye bike tukabifotorezaho kugira ngo tugaragaze ko turi abantu b'ibitangaza kandi twabahaye intica ntikize. Bibiliya iravuga ngo umuntu yirengagiza abakene akirengagiza abatagira kivurira azagira imivumo kandi myinshi. Ikindi gikomeye ni ubusambanyi bw'abantu bahuje imiryango. Byanditse mu Barewi 20:10 kugeza kuri 17. Hanyuma hari ikindi kintu abantu batazi ko gishobora kuzana umuvumo kandi mu buryo bwihuse, ni ukugwanya umugisha wa mugenzi wawe. Hari abantu bagira ishari bikarenga ishari bikaba n'igomwa, aho umuntu avuga ati aka kantu singafite ariko ubwo mugenzi wanjye agafite ngiye gukora ku buryo tukabura twese. Ukazamugambanira, ukamubeshera, ukahimba ibinyoma, ugakora impapuro mpimbano, ukabesha ibitabaho kugira ngo uwo muntu atagira umugisha. Mu by'ukuri
Bibiliya ivuga mu itangiriro 12 umurongo wa gatatu haravuga ngo nzaha umugisha abakwifuriza umugisha nzavuma uzakuvuma kandi muri we niho imiryango yose yo mu isi izahega umugisha. Yusomye bice 27 umurongo wa 29 haravuga ngo amoko azagukorera amoko agukorere amahanga kwikubita imbere utware bene so bene nyoko bakwikubita imbere uzakuvuma wese azavumwe uzakwifuriza umugisha wese azawuhabwe. Mu byukuri iyo ugwanya umugisha w'abandi ubufite umuvumo ni isezerano uzaguhesha umugisha azawubona uzakuvuma nawe azavuma. Iyo ugwanya umugisha wa mugenzi wawe ntiwishimire gutera imbere kwa mugenzi wawe haba hari urukundo ruke haba hari ibintu byinshi byagukurura umuvumo. Uzajye wishimira ko abandi bateye imbere wishimira ko abandi bagiriwe neza erega iyo mugenzi wagiriwe neza ni wowe ukurikiraho. Ariko igihe cyose ufite umutima wuzuye ishari wuzuye muribuka Kayini na Abeli igihe Abeli yatambiye igitambo kikemegwa Kayini byaramubabaje Imana yamaze atariko urakajwe n'iki nawe ukoze ibyiza ntiwakwemegwa ibyaha byitoga tugiye ku rugi ni wowe byifuza ukwiye kubitegeka ukwiye kubitsinda ariko si ntiyumvi Yesu afata impiri ayikubita Abeli arangije aramwica Imana iramubaza ngo mugenzi wawe arihe aravuga ngo nari umurinzi wa mugenzi wanjye. Mu byukuri ibi bigaragaza ko igihe cyose utishimiye umugisha wa mugenzi wawe ntiwishimiye umugisha w'abandi bizakugiraho ingaruka kandi z'igihe kirekire. Ikindi ni ukudatanga icya cumi. Maraki abivuga neza aravuga ko wa muvumo murawuvumwe igihe cyose mwiba Imana ibyayo. Ubundi Imana ntidusaba byinshi idusaba umutima. Hari abantu nzi bo batagitanga kimwe mu icumi ahubwo bashobora gutanga n'ibirenze kimwe mu icumi. Ukunda umugirira neza impamvu dukwiye gutanga kimwe mu icumi ni impamvu nyinshi nta nubwo dukwiye kugitanga kugira ngo duhunge umuvumo. Oya, dukwiye kugitanga kubera urukundo dukunda Imana, dukwiye kugitanga kubera umugisha Imana yaduhaye, dukwiye kugitanga kubera intambara Imana itugwanira. Ikindi gutanga icya cumi ni ukubiba imbuto izakugarukira. Gutanga bizana umugisha kuruta guhabwa. Ikindi ni ukugira ngo ubutumwa bwiza bukomeze buvugwe. Iyo uhagaritse gutanga amafaranga yawe mu bwami bw'Imana ntabwo bishoboka ko ubwami bwakomeza. Hanyuma ikindi ni uko mu nzu y'Imana hakwiye kubamo ibyo kurya. Ikindi ni ukugira ngo abakozi b'Imana bakomeze babeho. Ibi iyo utabikora ushobora kugira umuvumo mu gihe ujya ibyawe ariko ntiwibuke no guha Imana ibyayo. Ikindi gikwiye nkiri ku gutanga mu by'ukuri abantu benshi ngira ngo babiterwa n'amarangamutima akomeretse cyane. Hari abantu gutanga bitorohera biba ari umugisha guhabwa ariko gutanga kuri bo bitari umugisha. Ibi ubihinduye ihame rya Bibiliya kandi iyo umuntu ahinduye ihame rya Bibiliya aba afite umuvumo. Gutanga nibyo bizana umugisha, guhabwa sibyo, guhabwa ni byiza ariko sibyo bizana umugisha. Ikindi kizana umuvumo mu buzima bw'abantu ni ukudaha agaciro ubutumwa bwiza bw'ukuri, abantu bagaha agaciro ubutumwa bw'ikinyoma. Pawulo yaranditse aravuga ngo mu Bagalatiya 1:8-9 aravuga ngo ariko nihagira ubabwira ubutumwa butari ubwo twababwirije ari twe cyangwa ndetse marayika uvuye mu ijuru avumwe. Iyo hari ubutumwa butari ukuri bizana umuvumo. Hanyuma ikindi ni uko iyo abantu biringira imirimo y'amategeko abantu bagashira abantu munsi y'amategeko gusa bakababwira ubutumwa bwiza bubashira munsi y'amategeko kandi Yesu yaje kutubatura mu mategeko bishobora kuzana umuvumo kandi w'igihe kirekire. Ubutumwa bwiza burabohora umuntu akabaho mu mudendezo akabaho abohotse atari imbata y'amategeko. Ibi nabyo bizana umuvumo w'igihe kirekire. Ikindi kizana nkiri ku gutesha agaciro ubutumwa bw'ukuri cyangwa abantu bakakira ubutumwa butari ukuri nagira ngo mbabwire inkuru imwe nahagazeho kandi yambabaje. Ahantu Yesu yabwirije ubutumwa bwiza iwabo wa Petero ku nyanja ya Galilaya
bari abantu Imana yakoreye ibitangaza bikomeye pe namutekereza ko yahabaye imyaka itatu n'igice. Aha hantu hakorewe ibintu biteye ubwoba. Umva ikintu rero kibabaje, banze kwakira ubutumwa bwiza. Arangije arahavuma aravuga ngo ibyakorewe hano iyo bikoregwa Sodoma ho bari kuzagira agahengekerezo ku munsi w'amateka. Hanyuma ahavuma arahavuma avuga ko hazarimbuka. Haje kuba umutingito ukomeye, umujyi wose uriyubika, ahari hasi hajya hejuru. Aho hantu kuko havumwe kugera ubu ntihatuwe. Kubera iki? Ni ahantu havumwe nyine, ni ahantu hasigariye mu matongo, ba mukerarugendo bajya gusura ibisigazwa byahigeze kuba amazu, ariko mu by'ukuri haravumwe. Bazize ikintu kimwe gusa, kuko banze kwakira ubutumwa bwiza. Igihe cyose twakiriye ubutumwa bw'ikinyoma, ntiduha agaciro ubutumwa bw'ukuri, dushobora kugira umuvumo. Kandi muri iki gihe hagenda haza izindi nyigisho zitari ukuri guhuye na Bibiliya. Uzajye ureba ko ibyo wakiriye bihuye neza n'ibyo Bibiliya ivuga. Ikindi ni ukwiyaturaho amagambo mabi. Igihe cyose wivuma wowe ubwawe ukiyaturaho amagambo mabi, umenye ko imbaraga z'umuvumo n'ubuzima biri mu rurimi. Igihe cyose ibintu byose wiyaturaho bizakubaho. Hanyuma ikindi kizana umuvumo ni igihe uvumwa n'abandi, cyane cyane abagufiteho ubushobozi. Ababyeyi bawe, abashumba bawe, abagufite ubutware, abo mu muryango wawe, igihe cyose bakuvuma bishobora kuzakugiraho ingaruka. Reka ntange urugero. Hari igihe abantu bafata umukobwa bakamubwira ngo ni indaya, ataragiramana n'umuntu habe na rimwe. Aha nyuze hose bakamwita indaya. Sinzi ibyo baba bashingiraho. Ntamenye ko barimo kumwubaka igicu hejuru cy'umwijima bikazarangira abayeyo. Bakavuga ngo kandi wa muhungu uzabikirara. Uko bakomeza kubimwaturaho ntibamenye ko barimo gukonekta n'isi y'umwuka, ejo koko ukazasanga afite imyitwarire idahwitse. Rimwe na rimwe iyo abantu bakwaturaho nabi nawe ukiyaturaho nabi, uwo muvumo ushobora kugira ingufu ku buzima bwawe. Niyo mpamvu ukwiye gusenya isi y'umwuka kugira ngo utazahava uba munsi y'imbaraga z'umuvumo. Ikindi kintu kizana umuvumo kandi w'uruhererekane ni ubwibone. Ubwibone ubundi murabizi ko nicyo cyaha cyakozwe, nta kindi cyaha kirakogwa mu isi, cyakorewe mu ijuru. Igihe Satani yagira ubwibone akazamura intebe ye agashaka kwinganisha n'Imana, mu yandi magambo yarashatse gukubita kudeta Imana. Imana yaravuze ngo nzakumanura hasi munsi kundiba hasi. Iyo urebye ubwibone nicyo kintu kibi Imana yanga. Muri Petero wa mbere haravuga ngo Imana iguhanya bibone, abicisha bugufi Imana ikabaha ubuntu. Iyo ugize ubwibone uba ubaye inyeshamba ku Mana. Abantu bakora ibyaha bitandukanye Imana ntirabagwanya kuko itegereje ko bihana. Ariko iyo ugize ubwibone Imana ishobora kukurimbura. Iyo hatabayeho guca bugufi ku bushake, uzacishwa bugufi. Kandi gucishwa bugufi birababaza. Nta muntu n'umwe acishwa bugufi aba yishimye. Imana rero itekereza ari Imana, noneho yo yahisemo kugucisha bugufi. Sinzi niba utarigita yakugeza kure hashoboka. Niyo mpamvu ukwiye kwiga guca bugufi. Kuba warize Imana ishimwe, kuba uri umukire Imana ishimwe, kuba uvuka mu ufite isura nziza Imana ishimwe, kuba hari intambwe wateye iruti y'abandi Imana ishimwe. Ibyo ntibikwiye kugutera ubwibone, ahubwo ukwiye kubikoresha ku bw'inyungu z'ubwami bw'Imana. Igihe cyose ufite ubwibone, umenye ko Imana izakugwanya. Ibi bizana umuvumo, bizana gucishwa bugufi, bizana. Hari abantu nzi bari barateye imbere bagirirwa neza n'Imana, ariko ubwibone burabahanura, bubacisha bugufi mu buryo buteye ubwoba. Kandi kibabaje kurutaho, hari n'igihe umuntu atamenye inshya ziza. Dukwiye kumenya ko ubwibone buzana umuvumo mu ruhererekane rw'umuryango. Ikindi ni ukwica. Kwica wakuramo inda, wagambana, wakwica umuntu, kwica kose kuzana umuvumo. Amaraso ahamagara andi maraso. Igihe cyose habayeho kumena amaraso, ayo maraso azahora ahamagara andi. Cyane cyane amaraso y'inzirakarengane, amaraso atagira urubanza. Kwica kose ni icyaha. Nta mpamvu n'imwe ikwiye gutuma wica. Kuko kwica biri mu nshingano z'Imana. Bibiliya iravuga ngo Imana niyo yica igakiza. Rero iyo urebye nko mu isi
cyane cyane mu karere k'ibiyaga bigari intambara zihahora zidasobanutse ukuntu abantu bahora bapfa impfu ubona zidafite ibisobanuro ubona hari imbaraga z'umuvumo hari amaraso ahora hamagara andi maraso ukabona n'ibintu bitari byiza abera bakwiye gusenga uyu muvumo ugahagarara igihe abera b'Imana basenze umuvumo w'impfu ushobora guhagarara kandi ibi tubijyanishe no gutamba ibitambo biba byaratambwe mu miryango aho abantu bamena amaraso bakabandwa bagaterekera bagatamba ibitambo amaraso akazahora abademoni bakazahora baza kwishuza amaraso nibyo bizana gukenyuka nibyo bizana impfu zitani ngombwa ikindi ni ukubesha kubesha abanyafrika turabesha twaraniyakiriye tuzi ko bitari ikibazo ariko mwibuke ko bizana uruhererekane rw'umuvumo Aburahamu yabeshe ko Sara ari mushikiwe Isaka nawe abesha ko Rebeka ari mushikiwe ikinyoma kimeze nk'icase kandi yarataki hari Yakobo yaje kubesha ko ari Esau yiba umugisha wa Esau abahungu ba Yakobo Lewi arabesha abahungu ba Yakobo bandi babesha ko Yosefu yapfuye bamugurishije muri Egiputa byarakomeje biba uruhererekane rw'imyaka bisekuru birenze nka bitandatu nagamba bwiza ukuri igihe cyose tutavuye mu simbaraga z'ikinyoma mwibuke ko Satani ni wese w'ibinyoma byose hanyuma Yesu ni nzira n'ukuri n'ubugingo ikintu kitari mu kuri ntashobora kugishigikira igihe cyose tubayeho ubuzima bw'ikinyoma nubwo byaba ari ukwirengera nubwo waba wumva ntaco bitwaye bizagira ingaruka sigihe kirekire nta mpamvu n'imwe ikwiye gutuma tubaho ubuzima buri mu ikinyoma Nshuti mukunzi w'ikiganiro ubutumwa bukiza kinyura ku Agakiza TV nagira ngo nkwibutse ko dukwiye kuva munsi imbaraga z'umuvumo ntuzacikwe n'ikiganiro cy'ubutaha aho tuzavuga noneho ibigaragaza ko ahantu hari umuvumo uyu munsi twavugaga ku mahame y'ubwami bw'Imana n'umuvumo ushobora gukurikira ibisekuru ubutaha tuzavuga ibiranga ahantu hari umuvumo hanyuma tuzavuga kuri deliverance uburyo bwo kubohoka cyangwa kubohorwa hanyuma tuzavuga inyungu z'umusaraba nagira ngo kuri aha tugeze ntugire ubwoba ibi ni amahame gusa nanone kubaho muri ignorance kubaho utazi ko bibaho kubaho wumva ari ibintu bisanzwe ukagwana intambara utazi inkomoko yazo ni byiza ko wicara ukamenya ngo ibingwana nabyo bivahe niba ari ubusambanyi reka mbahe ubuhamya nk'umunota umwe mu muryango wacu nta mukobwa n'umwe nzi atabyariye iwabo barashaka bararongogwa ariko bose baba barabyariye mu rugo kuva ku myaka mike cyane na mushiki wanjye byamubayeho ibyo tubifata nk'ibisanzwe ni imbaraga z'umuvumo hari indi miryango ibaho mu bukene pe akagerageza gukora ariko agahora n'inyatsi hari indi miryango ubona ari abantu bagira ubugwayi budasobanutse turaza kubireba tuzabireba mu nyigisho ikurikiraho aho abantu bona gutekereza kutuzuye babana n'ubugwayi bumeze gutyo hari abandi bantu babaho ukabona uburyo bafata ibiyobyabwenge ni hari izindi mbaraga zibiherekeje hari abandi bantu babaho mu miryango ukabona hari kuramya kwabo ni ukuramya kutari kudashingiye ku bumana bitewe n'izindi mana ukabona gutera imbere umugisha habe no gutandukana kw'ingo tuzabireba mu nyigisho izakurikiraho iyo urebye divorce zihari n'ibindi bintu hari imbaraga z'umuvumo iyo urebye impfu n'ibindi ubona bitari umugisha hari ibihugu bimwe iyo havutse abana ijana 80 bose barakura bagasaza ariko mu karere k'ibiyaga bigari iyo havutse abana ijana rimwe na rimwe munsi y'ubutayu bwa Sahara hakura abatari benshi ibi nabyo gukenyuka si umugisha gukenyuka akenshi ni umuvumo ujyanye n'ubukene n'imyumvire n'ibindi bituzareba uburyo bwo kubohoka nagira ngo ngusengere Imana igukure munsi y'imbaraga z'umuvumo ubeho ubuzima bubohotse umenye kugwana intambara Agakiza ni keza iyo kageze mu mwuka mu bugingo no mu mubiri Data mu izina rya Yesu ndagushimiye ko waje kutubohora munsi y'imbaraga z'umuvumo zose twariho turareba imivumo y'uruhererekane rw'umuryango ibikomoka mu bisekuru
twifuza kubohoka mu buryo bukwiriye. Ineza yawe nibane natwe, uduhe kubohoka mu buryo bwose, mu mwuka, mu bugingo no mu mubiri. Mu izina rya Kristo Yesu. Amen.